Karande rero ni ikintu kiba ku buzima bw'umuntu, ariko nanone gifite aho gituruka mu bisekuruza. Hari abantu bakunze kurwara indwara, ugasanga umuntu arwaye indwara, yarwara uburwayi, ubu burwayi bukamukurikirana, ugasanga sogokuru wawe yarwaye kanseri, papa wawe arayirwara, mama wawe arayirwara, nyogosengera yirwara. Ibyaha dukora mu buzima bwa buri munsi tukabikora, cyangwa se bikaba atari n'ibyaha, cyangwa se umuntu agakora ikintu ariko icyo kintu akagikora uyu munsi, ariko kikazazana umuvumo mu nyuma yiwe mu buzima bwiwe. Ingaruka zituruka kuri karande, usanga abantu benshi, hari abantu bubatse ama etage arabananira, uzazenguruka uzabibona, hari amataje tujya tubona umuntu yarayubatse uyu munsi ugasanga yamezemo ibyatsi. Umunsi ari umuntu upfushije ubukwe inshuro zitabarika. Kubera iki? Mu muryango wawe ntago icyo kintu kigeze kibamo. Kurikiranye nyogokuru wawe yarishingiye, mama wawe arishingira, papa wawe nawe arishingira. Hari abantu babaho mu buzima bw'uko bavumwe, hari abantu babaho mu buzima bw'uko ibintu byanze, abantu babaho mu buzima bw'uko ibintu bidakunda, kwagerageza ibintu bikanga kugira ngo bikuveho n'uko ubanza ukabyimenyaho. Igihe utari wabyimenyaho ntabwo bishobora kukuvaho. Buriya hari umuvumo ukuzaho, ukaba ari umuvumo w'ikinyejana, ukaba ari umuvumo w'ikinyejana, hahandi ugura n'ipantaro nshyashya wayambara igahita icika. Buriya hari abadayimoni baza ku buzima bw'umuntu bafite ubuzima gatozi. Neza ugakora ibintu bikanga, kuba uri umukobwa mwiza ukagerageza kwisiga, ukagerageza gukaraba ngucye, ariko bikanga. Hari umwuka uba ubiri inyuma. Buriya hari ikintu njya nkunda kwitegereza nkareba nkavuga ngo dayimoni ni mubi. Buriya hari ahantu utagera dayimoni yaguteje kurwanya aho ushaka kuzajya, ugasanga umuntu aracyari umuvugabutumwa ariko dayimoni amuteje guhangana n'abapoteri. Abenshi iyo tuvuga ibingibi bahita bajya hasi bakagutuka. Iyo nayo ni karande. Nusengera karande ntizagenda, ariko niwirukana karande izagenda. Ndagutegeka dayimoni, ndagutegeka dayimoni, ndagutegeka dayimoni, sezera, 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 shenda, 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 shenda. Dukomereye samashimeshi, dukomereye samashimeshi cyane. Nimumfashe dushimire aba bahanga. Relax Life Center muri uru rugo n'uwazahaye havari injege, bamukorera isuzuma rusange bakareba imikorere y'umubiri, maze abazahajwe na amibe, igifu, umwijima, indwara z'ubuhumekero, ibibazo byo kutuzuza inshingano z'abashakanye, indwara z'imitsi n'izindi, bakazibamururaho bakoresheje inyongeramirire n'ubundi buhanga nka reflexology massage yongera ubwirinzi bw'umubiri, ikarinda na stress. Bafite hydrotherapy mashine yirukana ibinure, amaraso agatembera neza, ikaringaniza umubyibuho, ugaca ukubiri n'indwara zikomeye nka diabete. Hari kandi detoxification isohora imyanda mu mubiri, dore ko burya 30% by'indwara ziterwa n'iyo myanda. Bakagira fitness machine zikangura ibice by'umubiri bidakora neza, bagukorera imbonerahamwe y'imirire ijyanye n'ikibazo ufite, maze mbere yo kugusezerera ukongera ugakorerwa isuzumwa rusange kugira ngo utahe ntacyo utaka. Uvuye kuri gare ya Kimironko utaragera ku rusengero rwa Foursquare Gospel Church, urabona icyapa cy'ikigo Relax Life Center. Telefone ni 0788 23 63 68. Iyi nimero iri no kuri WhatsApp. Yes, reka nange mbasuhuza mwese badukurikiye ku Isezerano TV. Ni iby'agaciro gakomeye cyane kuba mugarutse kwa natwe nk'uyu nguyu. Ndabashimira ko mwahisemo Isezerano. Mwese abumva ururimi rw'Ikinyarwanda, reka mubwire ngo amahoro y'Imana abe muri mwebwe. Kuri kamandi kumwe na Pastor Emma. Yego, twishimiye kongera kwakira ku Isezerano. Nanjye ndanezerewe kongera kugaruka ku Isezerano. Bakunzi b'Isezerano TV, ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Amen. Ariko ni iby'igiciro kuguma mu masezerano. Niko bimeze. Kazina kaba karyoshye cyane. Isezerano. Isezerano kabisa. Umuntu wihuje n'isezerano rwose, Imana imuhe umugisha. Amen. Pastor, turagize Imana ubundi twinjiye mu kiganiro. Data, mu izina rya Yesu ndagushima kuri Imana igira neza, uri Imana ivuga bikaba, uri Imana itegeka bigakomera. Hejuru yawe nta yindi Imana iriyo. Twarakubonye mu bihe bitambutse, turakubona mu minsi yose yashize. Ndagusaba ngo n'uyu munsi ukomeze kubana natwe, tukuragije n'ibiri imbere. Ngeze hano kugira ngo mbwire ubwoko bwawe gukomera kwawe n'ijambo ryawe. Nkundira ijambo rigira ububasha, rigira imbaraga, rigira aho rivana abantu, rigira aho ribageza. Ngaho ganza kandi utegeke, ni mu izina ryawe ryera Yesu Kristo. Amen.
Amen. Aha, pastor, nkurikije ushize twaganiriye, twatugeze ku muvumo na karande. Yego. Ubundi turajya ubanze dutandukanyize umuvumo n'iki, karande n'iki. Ya, urakoze cyane. Ubundi karande, iyo bavuze karande, ni ikintu kinini cyangwa se kiva ku ijambo ryitwa kurandaranda. Noneho karande rero ni ikintu kiba ku buzima bw'umuntu, ariko nanone gifite aho gituruka mu bisekuruza by'abantu. Ugasanga ni ikintu kiba mu muryango, kigakurikirana, kikaba ari uruhererekane. Karande ni ikintu cy'uruhererekane, gikunze kuba mu miryango y'abantu. Ugasanga uri umukobwa mu muryango w'iwanyu, uko muvuka, uko mungana, mama wawe yashatse yishingiye, mukuru wanyu mukobwa wabanje nawe ashaka yishingiye, mu muryango w'iwanyu nta bukwe bujya buhaba, uyu munsi uraho ngaho urategereje uko mwakurikiranye, ugasanga n'uruhererekane. Cyangwa se ugasanga mu muryango hari abantu bakunze kurwara indwara, ugasanga umuntu arwaye indwara, yarwara uburwayi, ubu burwayi bukamukurikirana, ugasanga sogokuru wawe yarwaye kanseri, papa wawe arayirwara, mama wawe arayirwara, nyogosengera yirwara, ugasanga iyo ndwara ni ikintu kiba mu muryango kandi kigakurikirana, kikaba uruhererekane. Icyo nicyo bita karande. Ni ukuvuga ngo ni ikintu kiba mu muryango, kikaba ari uruhererekane, kiza ku buzima bw'umuntu ariko gifite aho gikomoka. Noneho rero yuje ku muvumo. Umuvumo ubamo, iyo ngeze ku muvumo nkuvugamo kubamo ibice nka bitatu. Hari umuvumo umuntu avumwana n'abandi, ukavumwa n'abantu, hakaba n'undi muvumo umuntu yizanira. Umuvumo ukaza ugukurikira kubera yuko wawizaniye. Urugero, hari imivumo bajyaga batuvuma mu miryango, ugasanga mu muryango barakuvumye, ugasanga nka nyoko wakubyaye aravuze ati puu, ninge wakubyaye ntuzigere ugira icyo wimarira. Cyangwa se ugasanga nyogosenge arakureba yarakuvuma gutyo gusa aravuga ati puu, ntuzigere uheka, ntuzigere ukikira. Icyo nicyo bita umuvumo ari kuvumwa n'abantu. Noneho hari ikindi kintu cyitwa umuvumo umuntu yizanira. Urugero, ni ukuvuga ngo hari ibyaha dukora mu buzima bwa buri munsi, tukabikora cyangwa se bikaba atari n'ibyaha, cyangwa se umuntu agakora ikintu ariko icyo kintu akagikora uyu munsi ariko kikazazana umuvumo mu nyuma yiwe mu buzima bwiwe. Urugero, hari abantu bakunda gukora ibyaha byo gukuramo inda, ugasanga umuntu yabigize umwuga akuramo inda. Kiriya cyaha ni icyaha cyo kumena amaraso, ndetse n'icyaha cyo kwica, ndetse n'icyaha gikunda kuzana imikoshi buri gihe, kuko turya twana wakuyemo, turya twana wajugunye ahantu, n'utwana wajugunye ari tuzima, kandi n'utwana wajugunye tugomba kubaho, n'utwana wajugunye Imana idufiteho plan, turatwana duhora turira, amaraso yatwo aracyari mu biganza byawe. Uwo muvumo ntushobora kukuvaho, uragukurikirana. Noneho mu buzima hari abantu bakunda guhemuka, bakagira imivumo ituruka ku kuba barahemutse. Urugero, umuntu akakubwira atakira aya mafaranga uzankorera iki kintu, aho kugira ngo ugikore ugahita ukuraho telefone amafaranga ukayajyana. Uwo ni umuvumo uza ku buzima bw'umuntu, urwa ngo uracumuye, ucumurira ubusa, ayangiza bikagira gute, bikagukurikirana. Noneho hari undi muvumo ukunda gukurikirana abakirisitu, kubera yuko badakunda kumenya ibyanditswe ngo babikore nk'uko bikwiriye. Ni ukuvuga ngo ubundi iyo uba mu bwami ubu bwami bugomba kububamo, kandi ukabubamo neza, kandi ugakurikiza amahame yabwo. Ni ukuvuga ngo rero iyo winjiye mu gakiza, ukinjira mu gakiza, ugomba gukurikiza amahame y'agakiza. Noneho ayo mahame y'agakiza ni ayahe rero? Aya mahame nayo kutajyana ibyaha mu rusengero, nayo kutajyana ibyaha mu gakiza. Niba warasambanaga, niba waribaga, niba wari umujura, niba wari indaya, niba waratukanaga, niba waragiraga ishari, ugeze mu rusengero ibyo bintu utegekwa kubireka. Noneho uyu munsi rero abantu barashaka gusenga, nibyo ngibyo babikora. Gukizwa nabi bitera umwako. Hari umuvumo uzanwa n'uko abantu batakijijwe neza. Ugasanga mu rusengero avuga ngo mu by'Imana yaravuze ngo utanga kimwe mu icumi n'amaturo. Ni ukuvuga ngo ukigera muri ubwo bwami usabwa kububibamo, usabwa gutangamo amaturo, usabwa gutangamo icyacumi. Hari abantu benshi bakunda kwibeshya ngo icyacumi kutagitanga ni icyaha. Kudatanga icyacumi si icyaha, ahubwo kudatanga icyacumi ni umuvumo. Urakwisomye ijambo ry'Imana muri Maraka, aravuga ngo mwanyimye kimwe mu icumi n'amaturo, muvumwa wa muvumo.
ni ukuvuga ngo rero ntabwo kudatanga icyacumi ari icyaha niyo mpamvu uzumva umukristo azavuga ngo Imana imbabarire kudatanga icyacumi ariko kudatanga icyacumi ntabwo ari icyaha kudatanga icyacumi ni umuvumo kubera yuko mu byo tunze mu byo ufite Imana ikigusaba icyo kintu irakigusaba rwaho ndaguha ariko nange icyo ngicyo ndakigusaba so rero umuvumo ni ikintu uvumwa cyangwa se ikintu wikururiye cyangwa se ikintu wohererejwe nabandi mu gihe karande ari ikintu kigukurikirana kandi utarakigize mu ruhare nuko ngo kwabimese yego ingaruka zituruka ku muvumo ni izihe nono mbo reka mera wenda nko kungaruka zituruka kuri karande ingaruka zituruka kuri karande usanga abantu benshi basenga bamara gusenga ugasanga mu buzima bwa buri munsi urakora ugasanga umuntu afite akazi mu muryango w'iwabo ako kazi arimo akora kuko ubundi karande ijyana n'amateka y'abakubanjirije nuko anga amateka yaho wavutse karande n'ikikurikirana mu muryango w'iwanyu ni urugero niba nta muntu wigeze akira ngo yubake etage uyu munsi wari murarwana no kubaka inzu ya etage ariko mu muryango w'iwanyu nta muntu wigeze yubaka nuko uvuga ngo byanze bikunze ingaruka izakubaho neye nuko uzayubaka byagera hagati bigahagarara cyangwa se byagera hagati bakayiteza cyamunara cyangwa se byagera hagati byagera hagati faranga akagushira ntara abantu bubatse ama etage arabananira uzazengura kuzabibona hari amataje tujya tubona umuntu yarayubatse uyu munsi ugasanga yamezemo ibyatsi nuko uvuga akenshi ni ukugerageza ibintu bitigeze bigeragezwa mu muryango w'iwanyu nuko uvuga ngo urimo urabigerageza ariko ntabwo byigeze bigeragezwa uyu munsi urimo urashaka kwiga ariko mu muryango w'iwanyu nta wigeze wiga nta wigeze agira aho agera nuko uvuga ngo ibyo bintu biragukurikirana niyo mpamvu uzasanga umuntu arimo ariga ugasanga umuntu ariga ariko ariga nta bifata ariga wa nyuma ariga igihe cyo kugira ngo ajye gukora ikizamini akaba yarwaye bagakora ibizamini hari abantu bamaze imyaka myinshi mu mwaka umwe kuko igihe cyo gukora ikizamini aba yarwaye igihe cyo gukora ikizamini nta ubahari ni ukuvuga ngo ni karande idashaka yuko uyiga mu muryango w'iwanyu hari ikintu cyo kutiga nta wize uyu munsi ari umuntu upfushije ubukwe inshuro zitabarika kubera iki mu muryango w'iwabo ntabwo icyo kintu kigeze kibamo kurikiranye inyogo kuru wawe yarishingiye mama wawe arishingira papa wawe nawe arishingira mukuru wawe ubanza yarishingiye mu muryango w'iwanyu bose barishingiye uyu munsi ni wowe usigaye kubera kusenga Imana urimo urarwana kugira ngo uhindure ayo mateka mabi niyo mpamvu uyu munsi ugerageza kugira ngo urebe ko wakoresha iyo mari bikanga bikananirana noneho rero izo ni ingaruka zigenda ziza hari umuntu ukora akaba afite akazi ariko mu muryango wabo arimo ikirimo imbaraga z'abadayimoni hari karande ziba mu muryango w'iwabo izo karande zikabaho zikabakurikirana akenshi iyo tuvuga ibi abarokore benshi bakunda kugira ikibazo cyo kutemera yuko karande zibaho bakagendera ku ijambo rivuga ngo Yesu yarangije byose yenda byemera nibyo Yesu yarangije byose kandi niko kuri niko kurinda byemera Yesu yarangije byose ariko hari ikintu kimwe utagakwiye kwirengagiza wasiga iki kwirukankana ariko ntiwasiga iki kwirukamo kubera iki karande ni ikintu kiri mu muntu mindani kimuri mindani nuko ngo ni ikintu kiri mu maraso karande yari kuri papa ikamukuriye ariko niyo tuvuga bina kenshi abantu bakunda kuvuga ngo tuvuga karande mbi ntago hari gihe habaho karande mbi ariko hari gihe habaho karande nziza hari nuwo uzasanga mu muryango ne bari batunze amafaranga bafite ama etage bafite amazu n'amamodoka byanze bikunze icyo kirere kizakuzaho icyo kirere kizakuza uwo mugisha uzakoma kubera ko mu muryango w'iwanyu wari urimo diro habaho karande mbi hakabaho na karande nziza noneho tugarutse ku muvumo rero reka turebe icyanditswe iyo usomye ijambo ry'Imana mu bami ba kabiri bice bibiri ku murongo wa 19 haravuga ngo abaciye abanyamudugudu babwire risabati reba uyu mudugudu uburyo uri heza nk'uko ubireba databuja ariko imyaka yaho irarumba ndetse n'amazi yaho ararura uyu mudugudu ngo abantu bari bawutuyemo uyu mudugudu ngo nta kintu kizima cyahaberaga kubera iki uyu mudugudu wari waravumwe hari abantu babaho mu buzima bw'uko bavumwe hari abantu babaho mu buzima bw'uko ibintu byanze abantu babaho mu buzima bw'uko ibintu bidakunda kwagerageza ibintu bikanga ukazenguruka inzira zose bikanga hari ikintu kimwe ukwiriye gutekereza ibi bintu byose karande n'umuvumo hari ibintu bibiri bihuriraho kugira ngo bive ku muntu kugira ngo bikuveho nuko ubanze ukabyimenyaho igihe utari wabyimenyaho ntabwo bishobora kukuvaho
byashoboka ko wasenga ariko igihe utari wabyimenyaho ngo umenye yuko ibi bintu bikuriho umenye yuko ibi bintu bikugendaho umenye ko ibi bintu bigukurikirana umenye yuko ibi bintu bikurwanya ntabwo uragera igihe cyo kubohoka nugera igihe cyo kubohoka uzabyimenyaho abanyamudugudu rero ngo bimenyaho yuko icyo kintu kibariho ngo bamenye yuko iyo karandi bariho bamenye yuko uwo muvumu bariho kubera iki uyu mudugudu nuwe uyu mudugudu ni Yeriko wenda badukurikiye baze kuwasoma uyu mudugudu ni Yeriko uyu Yeriko rero yabaye iki kugira ngo iyi Yeriko bigere ubwo abanyamudugudu bavuga bati dore uyu mudugudu buryo uri heza nkuko ubireba data buje ariko imyaka yaho irarumba n'amazi yaho ararura uyu mudugudu wavumwe na Yosuwa Yosuwa niwe wavumye uyu mudugudu awuvuma ryari muri Yosuwa ibice bitandatu maze ngo gufata Yeriko arangije arirahira aravuga ngo havumwe umuntu uzagerageza kubaka iyi Yeriko uzaje reka wenda tuhasome turebe muri Yosuwa ibice bitandatu ku murongo wa 26 haravuga ngo icyo gihe Yosuwa arabihanangiriza ati umuntu uzahaguruka akajya kubaka uyu mudugudu w'i Yeriko avumwe imbere y'Uwiteka igihe azubaka urufatiro rwaho azapfusha imfura ye n'igihe azahatera inzugi z'amarembo azapfusha umuhererezi we Yosuwa niyo magambo yabwiye abantu bari baraho ngaho bari Yeriko aravuga ngo umuntu uzahirahira akagerageza kubaka iyi Yeriko ni ukuvuga ngo abarayivumye kandi arayivuma birarangira biranamenyekana Yeriko icyo gihe ibaho ari umudugudu ngo wica abantu ari umudugudu urura amazi yaho arura ngo buriya ngo nta n'umugore watwitaga inda ngo abashe kuba yayibyara ngo nuko ngo ni umudugudu wari waravumwe ku muntu wese wahavukiraga n'uwahaturaga nawe yabaga yaravumwe noneho rero ngo iyeri kwibaho ngaho ngo abakeye ngo abanyamudugudu bamenya ko iyeri ko yavumwe ngo bamenye yuko uyu mudugudu wahumanye ngo barangije bamenye umuntu w'Imana bimenyaho babyimenyaho bibabaho bibaturaho niho rero mu bami ba kabiri ku bice bibiri ku murongo wa 19 bavuze bati dore uyu mudugudu buryo uri heza nkuko bireba data buja ariko imyaka yaho irarumba ndetse n'amazi yaho ararura rero umuvumo ni ikintu kiba ku buzima bw'umuntu bakakuvuma uwo muvumo ukawugendana ukagukurikirana ariko uwo muvumo ukurwaho no gusenga ariko bijyana no kwegera abakozi b'Imana kubera iki uyu muvumo iyo bakuvumye umuvumo biterwa n'uburemere bw'uwo muvumo ukuntu ungana buriya reka nkubwire ikintu Evode buriya uburemere bw'umuvumo hari umuntu wicara akakubwira ngo ntago ngo nta wamvuma ngo nta wagira gute ngo nta kintu wakora ariko hari uburemere bw'umuvumo uyu Yosuwa umuvumo yavumye yariko wari umuvumo uremereye cyane kandi wari umuvumo munini ikindi burya hari n'abantu bajya bakunda kurogwa mbere yuko ujya gusenga banza umenye uburyo warozwemo umenye n'uburyo abadayimoni baje ku buzima bwawe icyo ni ikintu ukwiriye kubanza ugasobanukirwa ni nayo mpamvu umuganga iyo ajya kukuvura abanza akamenya ngo uburwayi bwawe bugeze ku yihe level bugeze ku kihe kigero kugira ngo amenye imiti ari buze kuguha agapima kareba rero uyu munsi hari umuntu wicara akakubwira ngo mfita ufite abadayimoni ufite iki ariko ndagira ngo nkubwire ntago ari buri muntu wese ubasha gusenga ngo yirukane abadayimoni sina buri muntu wese ubasha gusenga ngo umuvume ube ku buzima bwawe dore icyabaye uyu Yosuwa yavumye Yeriko ahangaha mu bami ba kabiri aho babibwiriye mu bami ba kabiri aho babibwiriye Risa bakubwira ko hari haciye imyaka 800 uvuye kiya gihe kugera kiri kugiye cya Elisa hari haciye imyaka 800 wakwibaza ngo mu myaka 800 nta bahanuzi babayeho kandi bakoreraga Imana ariko se kuki batavumuye iriya Yeriko kuki batabikoze none se ntabwo babonaga ko Yeriko ifite ikibazo ariko uyu munsi hari igihe ukubitana n'umuvumo buriya hari umuvumo ukuza ukaba ari umuvumo w'ikinyejana ukaba ari umuvumo w'ikinyejana hahandi ugura n'ipantaro nshyashya wayambara igahita icika umuvumo ukagukurikirana umuvumo buriya hari abadayimoni baza ku buzima bw'umuntu bafite ubuzima gatozi
niza neza ugakora ibintu bikanga kuba uri umukobwa mwiza ukagerageza kwisiga ukagerageza gukaraba ngucyo ariko bikanga ukaba uri umudamu kuba ku rugo gahoke y'umugabo ukamufata neza ukamwoza nibirenge ugagerageza ugateka ibintu bishoboka nibidashoboka ndetse bikanarimba umugabo ukamugaburira ariko bikanga ukanga urugo rugasenyuka Buriya rero hari ingo nyinshi zidasenywa nuko umuntu yananiranye ahubwo ingo nyinshi zisenywa nuko hari dayimoni bibiri inyuma hari umwuka ububiri inyuma kubera yuko ubundi gusenyuka ku rugo ni karande gusenyuka ku rugo ni karande gusenyuka ku rugo naba dayimoni kudashaka kumuntu akenshi ni karande hari umusore uzakubwira ngo sinzashaka kandi yazanye uruha hoze ati kuki udashaka ati ndacyashaka amafaranga hoze ati mu myaka 50 ahantu ugeze ndacyashaka amafaranga ariko nyamara ubundi kugira ngo umuntu yubake nukabyishyira magafata risk Iteka nta muntu wubaka kubera yuko afite amafaranga azabatunga ubuzima bwabo bwose. Oya, abantu barubaka kuko bakundanye, bakanishimirana, agafata icyemezo kumva ko agomba kubikora. Ariko none hari igihe haza abadayimoni bakumvisha kudakwiye kubikora. None hari n'abadayimoni bakunda gutera abakobwa cyane cyane abigiziho ko ari beza. Ago akaterwa n'umudayimoni umutera kubenga. Akamutera kubenga buri musore wese abonye dayimoni akamubwira ngo ntari ku kigero cyawe buri wese abonye akamubwira ngo ntari ku kigero ntago ari ku rwego rwawe uko ngo akabikubwira ku myaka 20, 23, 24, 35, 30, 35 nibwo humuka wajya ku rwego atari kose ko ntashaka kandi wajya ku rwego asanga wabenze abasore benshi wabenze bwa mbere umwana wagiye muri kaminuza Wese ugasanga urubwo buzima ni dayimoni yitwa murindagiza izika kurindagiza mu buzima bwawe bwa buri munsi. So, rero ahangaha Yosua ndashaka kuvuga kuri iki kintu abantu banyumve neza. Iki kintu abantu bacyumve. Hari ibintu abantu bitiranya. Hari abantu benshi bajya bakunda kwicara bakavuga ngo twabasha kwirukana dayimoni. Abantu bose baba baganga ariko ntibabasha kuvura ibintu byose icyarimwe. Abantu bose baba bakoze ariko ntibabasha gukora ibintu byose icyarimwe. Ni nayo mpamvu uyu muvumo wa Yosua nta muntu wigeze abasha kuwukura kuri Yeriko. Nta wigeze abishobora. Uzi impamvu nuko hari ibintu ari ikintu cyitwa inyenyeri abarozi baroga akenshi nabo bagira inyenyeri kandi bakagira amagarade ndetse bakagira n'ibyiciro uyu munsi wa none nurogwa n'umurozi wiga kuroga ntago ari kimwe n'umuntu uzaroga uzarogwa n'umuntu n'umurozi w'umusiniye hari abarozi b'abasiniye Babandi bafite uburambe mu kuroga hari abantu bafite uburambe mu gukoresha imyuka mibi bakaba bafite uburambe rero icyo giye biratandukanye ni nayo mpamvu ujya kubona ukabona mu buzima bwa buri munsi hari abahanuzi b'abana akaba n'abahanuzi bakuru muri iyi minsi rero abantu benshi barashaka ikintu kirimo kirica ibintu abantu benshi barimo barashaka gushyira ubwenge bwinshi mu bintu buri muntu wese yumva ko ibintu abizi buri muntu wese waryamye karota akabyuka mu gitondo imana yaramubwiye ngo uzaba umuhanuzi ikamubwira ngo uzaba umuhanuzi kibimubwira byuka yabayewe kandi aza guhanura yumva ko ibintu byose abizi kandi abishoboye buri ari ikintu njya nkunda kwitegereza nkareyo ngavuga ngo dayimoni ni mubi buri hari ahantu utagera dayimoni yaguteje kurwanya aho ushaka kuzajya ugasanga umuntu aracyari umuvuga butumwa ariko dayimoni amuteje guhangana n'abapotere iriye izira nazo ziri muri factory nubwo usenga ariko ari factory y'abadayimoni hari imyuka mibi kurwanya uzi impamvu iyo ushaka gukomera ntago urwanya aho uri murajya ni ukuvuga ngo iyo ushaka gukomera niba ushaka gukomera wirwanya abantu bakomeye kandi ikindi mu buzima bwa buri munsi umuntu uwo ari we wese hari iyindi dayimoni iri mu bantu muri iyi minsi nazo mbona ko ari karande zituruka kwa bakorana ba data na biramu zituruka kwa basani barati hari basani barati nono hakaba n'indi myuka ya bagahine
nundi mwuka wakana wafasha abantu ubuzima bwa buri munsi umuntu gasanga buryo hari ikintu dakwiriye gukinishwa umupasteri yananirana tananirana umukozi w'Imana yananirana tananirana buri yakirazira kikaziririzwa kuba wavuga ku muntu Imana yimikishije amavuta uyu munsi ntabwo tubereyeho kugira ngo dusenye usenye abakozi b'Imana ugasanga umuntu nakindi akora abereyeho gusenya abakozi b'Imana ariko nyamara ndagira ngo nkwibutse usubiye inyuma ku gihe cya Mose uyu mugabo witwa Mose Mose uyu mugabo witwa Mose ngo yari yarashatse umugore w'umunyamahanga ngo noneho ngagaha abayisiraheli amategeko yuko badakwiriye gushaka abagore b'abanyamahanga ariko nyamara we yari afite umugore w'umunyamahanga noneho rero Aroni nuwitwa Miriam Aroni yari musaza wa Miriam amaze kuba musaza wa Miriam ngo baricara bari mu nzu we nk'umushiki na musaza baraganira ati Miriam Mose abazana nibiki atubuze twishakira abagore b'ibyuki yari y'abanyamahanga haje narangiza hariya na wamuza none se we buri yasi we babana amufite noneho rero yari iri mu gihugu cyo mwijuru biramwumvishije na irangije ngo ntabwo nakwihangana sinakwihangana ako kamwanya ngo Miriam imuteze bibembe arabembe noneho rero kandi tena bahita birukanka bajya gushaka wa wundi bavugaga rero kirazira nurwanya amavuta azagutsikamira nuko ngo hari imivumo irimiraza ku buzima bw'abantu kubera yuko bararwanya ibintu badashoboye reka nkubwire umuntu niba atakigufasha berereka wigendera ugende ujye gushaka ugufasha umuntu niba mu gisengano kumva ntubyumva neza berereka mwihorere wigendere ariko irinde kumuvugaho irinde kumukuraho umuvumo hari imivumo izanwa no gukuno kuvuga ku bantu b'Imana arabemba Mose ajya gutakambata imimeze gutati yatinyutse ate kuvuga ko nimikishije amavuta nta muntu ujyuhangara uw'Imana yimikishije amavuta naho Imana yaba yaramuciye ku ngoma ariko hari igituma isiga yikimuhagaritse hari umuntu uba yararangiye ariko Imana ikabimusigariza ikintu kuko ibintu byose Imana ikora ibikora mu nyungu zayo Imana ikora ibintu mu nyungu zayo kubera yuko uyu munsi yikireba n'ukugira ngo irokore umuntu umwe ni nayo mpamvu yavuze ngo nzahagarara ku bitugu by'abapfapfa mvuge uyu muntu rero urimura mu rwanya ariko Imana iracyahagaze kuri we kugira ngo ivuge so noneho urebye Dawidi yarwanyijwe na Sawuli gakeya yusomye yukurikiye amateka ya Sawuli akubwa ko imyaka Sawuli yamaze ku ngoma ari imyaka 40 ariko imyaka yamaze Imana imwemera ni imyaka 2 ariko yamaze imyaka 40 ariko proje y'Imana yari iyi kwari ukugira ngo namaze kubona umeze uko umutima wanjye ushaka ariko ngo yari mutoya yari Dawidi kandi nta handi yari kwigira kuko iby'ibwami ntiyarabizi nicyo cyatumye imushakira akazi bwami iteza Sawuli imyuka y'ibisazi kugira ngo Dawidi ajye kwigira ibwami amenye iby'ubwami uko bikora ariko Sawuli amaje kubimenya atangira kumurwanya ngo umunsi umwe ngo aramwirukankana ngo ijya amwirukankana ngo amushakira mu buvumo ariko ngo agezeyo Sawuli ngo asinzirirayo Dawidi ngo amusanga mu buvumo abagaragu ba Dawidi avuga ati ugize amahirwe mwice wikize umwanzu wita ufata ingoma Dawidi na ntiyabikora avuga ati ntabwo naramburira ikiganza ku Uwiteka yimikishije amavuta nuko ngo nimuba ari ku Uwiteka yamwimikishije amavuta ntasobanutse ari ku Uwiteka yamwimikishije amavuta ngo akata ku kinyita cye cy'umwitero we ngo arangije ngo amutwara n'agacuma kiwe aragatwara ngo ajya mu mpinga ngo arangije arahamagara ngo Sawuli akangutse arebye asanga ikinyita cyagiye asanga agacuma kagiye arangije arasohoka areba hejuru Dawidi aravuga ati komera mwami ati se kuki utanyishe wari ufite ihirwe ryo kukwica ati hoya arangije Sawuli aramubwira atundushije gukiranuka rero kugira ngo urushe umuntu gukiranuka nuko yego uyu munsi urabibona ko ndi mubi ariko niba ndi mubi basi hagacira Imana yanyimikishije amavuta yayo noneho bigutere kunsengera niba nakubaza abaturiye muntu uramuvugaho iki oya ntacyo muvugaho ni umuntu w'Imana ndamusengera icyo nicyo abagabo so nihuse rero yego
nihuse icyatumye rero uriya mudugudu uriya mudugudu dahumanuka ni iki ni ukuvuga ngo yurebye sa Yosua ni umugabo wakuriye ku birenge bya Mose baragendana Yosua ahamagarwa n'Imana ariko Mose agiye gupfa Imana itegeka Mose guha umugabane wiwe Yosua ni ukuvuga ngo Yosua rero kubwo umugabane yari yifitiye yahawe n'Imana akagira n'undi mugabane yakuye kuri Mose ni ukuvuga ngo yari afite imigabane y'inkubwe ebyiri imigabane y'inkubwe ebyiri nubwo ngo niba yarafite imigabane y'inkubwe ebyiri rero ni ukuvuga ngo nuwo yavumye kugira ngo azavumuke byasabaga undi muntu ufite imigabane ibiri imigabane ibiri uwo muntu rero nta wundi ni Elisa Elisa wakuriye ku birenge byande bya Eliya ni ukuvuga ngo yakuriye ku birenge bya Eliya arangije yifuza amavuta ye kugeza nubwo yifuje iyi inshuro ebyiri niyo mpamvu yamubwiye ati numbona ati nsaba icyo ushaka ati ndaga imigabane ibiri y'umwuka wawe avuga ati numbona nkigukurwa urabuyihawe Elisa rero ahabwa imigabane ibiri nuko ngo niba wari ufite amavuta yinga aya niwarufi aya Yosu ni nawe ugombaga gukuraho itegeko Yosu yagize gute yashyizeho ni ukuvuga ngo no mu buzima bwa buri munsi rero umuriro n'ubundi akenshi mu buzima bwa buri munsi ntabwo ushobora njya nkunda kubona umuriro waka basukama amazi ukarushaho kwaka cyane urumva dawa ya mwoto ni mwoto akenshi umuriro wazimwa n'undi muriro ariko nushiramo amazi umuriro uraka cyane Didi cyo bishatse kuvuga niki bishatse kuvuga yuko uyu munsi akanwa kabasizwe akanwa kabakozi b'Imana karacyakenewe ku buzima bw'abantu aba umuhanuzi arakenewe mu buzima bwawe uko byagenda uko ariko kose ukeneye umuntu ugusengera ukeneye umuntu kwatura amagambo Elisa nta kintu yakoze Yaravuze ati nimunzanire imperezo nshya munzanire n'umunyu Bibiliya iravuga ngo ajya ku isoko yaha ibintu byatangiriye rero uyu munsi hakenewe umuhanuzi usengera ubuzima bwawe hakenewe umuntu wo kuguhagurutsa Bibiliya irambwira ngo Petero na Yohana bakiriza ikirema ku irembo ry'urusengero ryitwa ryiza ngo basanga ikirema ku irembo ry'urusengero ngo rangire ngo ifeza n'izabu ntabyo dufite ariko icyo dufite turakiguha mu izina rya Yesu haguruka ugende ibyakozwe n'intumwa gatatu ruvuga ngo icyo dufite haguruka ugire gutugende barahanura hari ubuhanuzi wahawe guhanurirwa n'ikimwe Mure hari abantu benshi bashobora kuguhanurira imyaka igashira indi gataha ariko wakeneye ikiganza cyo wasizwe nuko ngo aramubwira ngo haguru kugenda uzasome munsi haranditse ngo ntabwo yahisa munsi yaho ngaho aravuga ngo Petero aravuga ngo ifeza n'izabu ntabyo dufite ariko icyo dufite turakiguha mu izina rya Yesu haguruka ugende ngo arangije Petero amuhereza ikiganza cy'uburyo aramuhagurutsa hari ikiganza ukeneye hari ikiganza cy'uwasizwe ukenewe hari ikiganza cy'umunyamavuta ukeneye hari ikiganza cy'umuhanuzi ukeneye abenshi iyo tuvuga ibingibi bahita bajya hasi bakagutuka iyo nayo ni karande wenda pastor reka n'ubundi twinjirira aho hantu twibaze ibi bintu by'umuvumo na za karande nubwo bishobora gukurwa ku muntu bikamuvaho burundu ibi bintu biva ku buzima bwiwe ibi bintu bivaho bikagenda bivaho bite iyo usomye mu butumwa bwiza bwa Yohana ku gice cya mbere ku murongo wa 13 aravuga ngo icyakora bamwizeye bose bakizera izina rye yabahaye ubutware n'ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana iyo usomye hasi aravuga ngo abo ntibabyarwa n'amaraso cyangwa ubushake bw'umugabo n'umugore ahubwo babyawe n'Imana icyo cyanditswe yo maze kukimenya ukacyakira ikiba gikurikiyeho ni iki umenya kuri umwana w'Imana warangiza ukisobanukirwa muri wowe karande mu bintu bibaho ntabwo bayisengera karande barayirwanya nusengera karande ntizagenda ariko ni wirukana karande izagenda ni nayo mpamvu biri ivuga ngo ni mwirukane satani nawe azabahunga rero karande iyo wamaze kuyimenyaho ikuvaho ikagenda iyo uyimenyeho icyo ukora ni iki icyo ukora nta kindi utera intambwe ugasanga umushumba wawe dore ikintu gisigaye kigoye abantu muri iyi minsi ntabwo bagira ababyeyi bo mu mwuka ariko nanone abantu ntiwabarenganya umwana niwe wiha ingobyi hari abantu bagiye batubanziriza baraza bica uno murimo bituma abantu batabasha kwizera abakozi b'Imana ariko ndagira ngo mbabwire hari ibihumbi birindwi bitarapfukamira bayari Imana iracyahari Imana iracyakora Imana iracyatabara
uyu munsi nanone abantu kandi nanone abantu nimwe mwizanira intuzo akenshi ujya kureba ugasanga y'abantu bababwira ngo ni musenge mugire gute buriya kenshi wenda amaburaburizo ikintu gihari hari abahanuzi dufite cyangwa se arabahanuzi babayeho bahagurutse mu izina ryabo cyangwa se bahagurutse mbere y'igihe ariko abo ngabo niba warahuye nabo ugahura na zimwe mu nzererezi z'abayuda ntibikuyeho yuko hari abayuda nyakuri abayuda nyakuri baracyahari ntibikuyeho yuko abantu b'Imana bagihari hari abantu b'Imana muri iki gihugu cy'u Rwanda hari abakozi b'Imana muri iki gihugu cy'u Rwanda haracyari abapotere haracyari ababishop haracyari abarezera haracyari abahanuzi haracyari abaprofeti baracyahari bakorera Imana bafite umutima w'ubumana gitumye shima Imana nuko yavuze ati yarampamagaye araza arasengera cyane mwabonaga ko bigoye bitoroshye amaze kunsengera niceye hariya hashije nk'iminota 3 rongera ambwa ati bamajene ati zamura kwizera kwawe ati manira ko buhoye n'ukuri koko buri ari mbohoye hari kuwa kabiri aranavuga ati za nibyo biganza bya mbisengere Imana iguha amafaranga kandi guha amafaranga amafaranga aramaze iminsi igihe kinini yasengera ariko badayimoni bakitambikamo ariko umunsi cyo gihe wari wageze buryo ubwo narindi hari abari baraye bayampamagariye ariko mpita njya muri komanda rwara cyane kuko iyo bambwiye ikintu bita amafaranga mpita mpura n'abadayimoni cyane ubwo rero bwarake burana naratashye ngera mu rugo numva nta kibazo buracya mu gitondo njya gushakisha imibereho aho narindi koko uko yavuze ati Imana irakubohoye nabonye ibitero byinshi cyane biteye ubwoba kuko njya mbona ibitero byinshi cyane biteye ubwoba akaba ariye mvuze nduru ndi ngenye ariko Imana ikantabara amen ubwo ibitero byaraje koko ni byari biboshye ibyanjye bitero biteye ubwoba ariko birangije bitagurikira imbere yanjye mbireba ngira ubwoba aho narindi cyane mvuza ninduru mvuze induru nta muntu wari uhari narinda ahantu nuko birangije rero ariko ndihangana ubwo cyabiteye cyari kijije gitero bari bongeye bampamagara bambwira bati se uzaboneka ko dushaka kuguha amafaranga nuko ndavuga nti nzaboneka ubwo ibyo bitero nibwo nabibonye ariko icyo shimira Imana nuko yahabaye kandinda kandi icyo yavuze yaragisohoje amafaranga ngo nshimire Imana amafaranga araboneka mu mpera Imana icyubahiro komera data mashine menshi cyane akenshi rero buriya ngewe najya shima n'Imana buri munsi kuko inguraho ibitero byinshi cyane kwikubitagura hasi ibintu biteye ubwoba cyane ariko Imana ikandinda guhura nabyo hari igihe burya mujya mumbona nahagurutse mu rugo ndi muzima igihe nkigera nko mu nzira igitero cya mbere nkaba nakibonye umutwe ukaba wandiye nagera nkaba nafashwe ndashimira Imana ko indinda uko bwije n'uko bukeye n'umuryango wanjye usanga umutambyi akagusengera ndasaba buri muntu wese unkurikiye mu bintu bizatuma ubumuntu ukomeye mu bintu bizatuma ubumuntu udasanzwe ukeneye umubyeyi wo mu mwuka ukeneye umubyeyi wo mu mwuka umuntu ukubyara mu mwuka ugira ikibazo ukamubwira ngo nsengera ugira ubikugora ukamubwira ngo hagararana nanjye ukeneye umubyeyi wo mu mwuka iyo umusanze rero aragusengera ibyo bintu bikava kuri wowe ariko ikintu cya mbere ni ukubanza kwimenyaho icyo kintu none iyo umaze kukimenyaho uhagaciro ya wa Yesu Kristo wakiriye muri wowe avuga ngo njye simbyarwa n'amaraso cyangwa ubushake bw'umugore n'umugabo simbyarwa n'ubushake bwa papa na mama sinkiri muri za karande zo kwa Karimwabo ahubwo uyu munsi ndi mu maraso ya Yesu ndi mu gisekuruza cya Yesu ugatangira kurwanya karande zikuvaho ikindi umuvumo yo hari umuvumo uri ku buzima bwawe umuvumo uri ku buzima bwawe ukenera ikiganza cy'umutambyi ukeneye ikiganza cy'umuhanuzi ukeneye umuntu uguhumanura ukeneye guhumanuka sibyo ukeneye guhumanuka wabyanga wabyemera hari deliverance ikeneye ku buzima bwawe wabyanga wabyemera hari deliverance ikeneye ku buzima bwawe imana y'amahoro ikuyobora inzira ikwere ku mukozi w'imana muhagararane musengane nzi neza ko umugisha w'imana uzakuzaho kandi ndagira ngo mbabwire ni muhagacira abakozi b'imana mukabahe kandi mubasubiza agaciro kawe yego mu muryango ntago hajye haburamo ntago hajye haburamo abadashobotse ntihajye haburamo abadasobanutse ariko kimwe cyo ni muha agaciro abakozi b'Imana kandi natwe bakozi b'Imana ni mwihesha agaciro nk'abakozi b'Imana bagabura ibyayo
nimvuga hanga ndababwira nange nibwira twihesha agaciro nk'abakozi b'Imana bagabura ibyayo twihesha agaciro imbere y'intama tuyoboye twihesha agaciro imbere y'umukumbi tuyoboye kubera yuko uko byagenda uko ariko kose ijambo ry'Imana uko riri nuko nguko hari abantu Imana yatoranyije ibagabiza kuyikorera kuko Imana ni umwami byanze bikunze rero hari abantu benshi bavuga ngo umwenda watabutsemo kabiri ngo twese ngo tuzigerera oya mva amabwira Imana ni umwami ntabwo uzajya yuko wiboneye nta nubwo uzakomanga uko wiboneye nta muntu uje ugi bwami ngo agende gutya yisanga reka reka hari umuntu banza kubaza akajya kukubariza wenda pastor kumuvumo naho tubwiye ko dukeneye ikiganza cy'umutambyi cy'umutambyi ariko uwo rero tubwiye ko umuvumo ushobora guterwa n'ibyo umuntu yizaniye cyangwa se ukavumwa n'abandi ariko wakeneye umuvumo wisanzeho cyangwa se bakubwiye kuriho baragusengeye reka twemeye ko byacitse ariko se ntago umuvumo ubwo bishobora ko ushobora gusubira mu bintu nanone umuvumo ukakugarukaho cyangwa byabyararangiye mbo ushobora no kuvuga ngo baragusengeye kuko usengerwa n'uwakijijwe usengerwa n'uwakijijwe urugero uraje turagusengeye Imana umaze kugusengera Imana urongeye usubiye inyuma ari umuvumo ukugarukira ntagari wa wundi n'undi mushyashya n'undi wongeye ugakereya nanone no kuvuga ngo mu buzima busanzwe niba dukijijwe kizwa rimwe na rizima ntiwongere gusubira inyuma uvuga ngo ngende umukristo nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze kugupfa kubera yuko uyu munsi niba ndi umunyamasengesho niba ndi pasteri niba ndi iki icyo nahamagariwe ni ugukora umurimo w'ubutambyi uyu murimo w'ubutambyi ni ukukora wejejwe ni ukukora utunganye birashoboka yuko na wanagira na uko suka vuga ngo mana mbabarira ukongera ukagaruka kurufatira ariko hari ibintu wakora uri mu murimo bikazana umuvumo umuvumo wagaruka yego ariko ntabwo haza wa wundi wakuweho haza umushyashya kuko Imana ntiyihorera oya ngo yikubwiye ngo nguhaye umugisha ntabwo yongera ngo ivuge ngo nguhaye umuvumo kuko Imana ntirwara inzika kuko nimeze nk'abantu ntireba nk'abantu ubwayo irihagije mu bumana bwayo yego aha pasa nyangura urakoze cyane kudufasha ugabantu babashe gusobanukirwa umuvumo na karande kandi n'uburyo ibyo bintu babaye bisanzemo bimwe muri yisanzemo kimwe muri byo uburyo ibyo bintu bishobora kumuvaho kandi bikaba byagenda burundu byamuvaho cyane kandi hamwe no kwizera Imana no kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe bizakuvaho mu izina rya Yesu abantu mukeneye gutunga Yesu mu mitima yanyu kuko intambwe ya mbere yo gukira karande no muvumo ni ukwakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe niyo ntambwe intambwe ya kabiri ni ugusenga intambwe ya gatatu ni ukwegera abatambyi bakagusengera Imana yego kandi ija ikintu cyitwa kwizera Imana birashoboka rero uyu munsi ni mwizera Imana kandi kindi mureke gutekereza ibintu biraho ngaho yutekereza ibintu biciriritse uraciririka yutekereza ibintu binini ugera ku bintu binini cyane yego aha pastor urakoze cyane kudufasha ngira ngo guhagize ugukenera wa muhani mero wundi ukadusoreza none n'isengesho agize udukenera icyambere yadusanga ku mugambi w'Imana umugambi w'Imana jayo urasangayo inyigisho twigisha n'amateraniro yacu tugira icya kabiri udukeneye ndagusaba ndakurarika ku munsi wa kuwa kabiri ndakuraritse tugira amateraniro meza arimo imbaraga z'Imana arimo gukomera kw'Imana aho tuba turi muri service ya deliverance abantu barimo babohoka harimo abandi bakizwa ukeneye gukizwa ukeneye kwegera Yesu ngo akubature kuko kino gihe kiragoye kandi kiranaruhije abantu bakeneye Yesu rero dusange kuwa kabiri guhera mu gitondo saa 3 za mu gitondo dusoza saa 11 ni hano Kimironko uhageze wahamagara kuri izo nimero tukakurangira ni 07 8 7 0 6 0 8 7 0 6 0 8 7 0 6 0 nitwa Pst Emma itorero ni Eri Erohe Pentecoste dukorera hano Kimironko Imana y'amahoro ibaho umugisha kadusenga Imana Data mu izina rya Yesu ni the name of Jesus Labini for Shando will be fine uri Imana ishobora byose ndarambura ikiganza ku buzima bwa buri muntu wese
warunkurikiye, hari warunkurikiye arwaye, hari warunkurikiye afite ibibazo, hari warunkurikiye ananiwe, hari warunkurikiye arushe, hari abarara badasinziriye, hari abarara babuze ibitotsi, hari abantu imbaraga z'umwijima zaboshe. Abo ngabo nibakire kubohoka mu izina rya Yesu, mu mbaraga z'amaraso ya Yesu Kristo. Reka ukuboko kwawe kwiza kw'imbaraga gukora ibikomeye kuri buri muntu wese warunkurikiye. Reka ijambo ryawe rigira ububasha, ijambo ryawe rigira imbaraga, ijambo ryawe rigira aho ribavana, rigira ahandi ribatereka. Urakoze kuri Imana iremye ibintu bisha, kandi uri Imana ikoze ibikomeye muri uku kwezi kwa cyenda. Reka bimenyekane mu izina rya Yesu kuri Imana ishobora byose. Urakoze, amen. Shao shao. Reka cimene n'abana badukurikiye ibiganiro byacu byanakagaruka. Salam shalom.